mu minsi yashize twabonye impinduka zabaye rimwe mu itorero riri hano mu Rwanda rya ADEPR, habamo impinduka nyinshi zigiye zitandukanye kugeza ku rwego bahagarika bamwe mu bari batwaye ubutumwa bwiza. Barabigenza gute? Ushoboye gutwara moto yitware ariko avuge n'ubutumwa, ashira umugenzi kuri moto agenda amubwiriza ubutumwa, afate niba ari ka butiki cyangwa se afashe mitiyu, umuntu agiye guhereza mitiyu amubwirize n'ubutumwa bwiza. Uburyo bwo kuvuga ubutumwa burahari, ntabwo Yesu atewe isoni no kuvuza ubutumwa wambaye jire y'umumotari. Nabonye yuwalapa iyo Majidi Black bakubitiyemo yanjyana ye barafashwa, ugasanga bagiye bari kubyina bari kunyunga kumva bibaguye neza. Giye pora aherutse gupfa, yagiye abikora nkabo, ukabona afite abantu benshi bamukurikiye bakunze iyo njyana, kandi bamara kumva ya magambo yose ababwiye bagasubira mu tabi bakajya mu biyo by'abwenge. Ndibaza ntese ko nuzuye umwuka wera w'Imana, nkaba mfite amagambo y'Imana, kubera iki amagambo ntayinjiza muri iyo njyana? Umuntu akaza kuri kinjyana ya hip hop agafatirwamo n'ubutumwa bwiza. Nibavuga ireme ry'uburezi, ujye uhita wumva Happy Kids School. Iri shuri riherereye hari gahanga iruhande rw'isoko, ukase ku muhanda werekeza kuri cricket, neza neza imbere y'urusengero rwa ADEPR. Kushaka ibindi bisobanuro wahamagara kuri izi nimero zikurikira: 0788 30 66 83. Reka mfate umwanya nongere mbasuhuze neza nshuti bakunzi ba Imuhe TV. Mumeze mute? Twebwe tumeze neza, turashima Imana. Ubasuhuza ni Prince Robert. Aho muherereye hose muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, mu majyepfo, majyaruguru, mu burasirazuba, iburengera bwaryo, n'abantu bicaye muri uyu mujyi wa Kigali nk'uko mwicaye, ndabayambiye. Umwami Imana nakomeza bishimire. Abantu ubuzima murimo batameze neza, mukomeze mwihangane. Nkunda kubabwira ngo ibyiringiro byanyu mujye mubishyira ku Mana. Nimenya abababaye niyo yita ku bashavuye, nimenya by'umunsi kamenya n'iby'ejo hazaza. Mwiringire Imana, ejo bizagenda neza. Nk'ibisanzwe rero tugira abashyitsi benshi bagiye batandukanye kuri kamera zacu za Imuhe TV, tukabakira tukabazana ari abashyitsi b'umugisha bakatuganiriza. Niyo mpamvu nicaranye n'umugabo mwiza cyane wambaye neza, mushuti wa mbere byose wambaye neza. Urakoze cyane Robert. Reka tujye tubivuga, iyo umuntu afite ikintu tukivuge. You are very smart. Thank you so much. Abantu badukurikiye nabo barabibona ko you are too much smart kabisa. Thank you. Yeah, reka rero tubakire ku Muhe TV, ni ubwa mbere tubakiriye. Yego. Mwisange tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Reka tubasabe mwibwire abantu badukurikiranye, buriya kugendana tuziranye nibyo byiza. Hanyuma mudushyire imbere y'Imana tuganire. Murakoze cyane abadukurikiye ku Muhe TV. Nitwa Nzakundimana Jean Baptiste. Yego. Ndi umugabo ugira umugore n'abana. Hanyuma nkaba mbika imyenda muri aka karere ka Gasabo, yego, umurenge wa Rusororo, ari naho twicaye. Hanyuma ndi umukristo, nicyo cya mbere, yego, ngakora umurimo wo kuvuga ubutumwa bwiza, yego, nkambarirwa mu itorero rya ADEPR. Ngira ngo nibyo. Hanyuma ikindi nkaba ngira ikinyamakuru mpagarariye gikora umurimo w'ivugabutumwa cyitwa Urakenewe TV. Yego. Ubwo rero abadukurikiye banyarukiye kuri Urakenewe TV bakandika kuri YouTube yabo, kuri app ya YouTube. Yeah. Urakenewe TV bahita bayibona, habaho ibiganiro byiza, habaho ijambo ry'Imana, hakabaho ibintu ubutumwa bwiza bukiza imitima. Yeah. Yeah, nguwo Jean Baptiste rero. Yes, nuraza kugira byinshi atumvishije aze kunyarukirayo rwose, asangayo ibindi byinshi cyane cyane. Reka mudushyire imbere y'Imana ubundi tuganire. Bibiliya yaravuze ngo abantu babiri cyangwa batatu bateranye, yego, bagahuza umutima. Urabona ko twamaze kuwuhuza, yaba Imuhe TV, yaba Urakenewe TV. Yeah. Twamaze guhuza umutima. Reka duhamagare Imana izibane natwe mu biganiro byacu. Mana, turagushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye. Nta yindi mpamvu itumye duterana ni ukugira ngo izina ryawe rikomeze kubaho. Tugushimiye aka kanya uduhaye, nunyemerere utugwirize ubwenge kugira ngo ikiganiro tugirana kibe icyo kubaka imitima kuruta uko cyabasenya,
kandi kize guhembura abaduteza amatwi bose muri uyu mwanya ubwiza bw'Imana buganze muri twe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen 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 twinji yego uratubwiye uti ndu muvuga ubutumwa bwiza yego uyu munsi ikintu cha kuganiraho kidaza kukufataho gifate nabandi bagenzi bawe yego harukuntu muri iki gihe tugeze mu minsi igoye Paulo niwe yabwiye Timoti yarambwiye ati mu minsi y'imeruka ibintu bizaba bikomeye yego navuga ngo tuyirimo yego sinzi wenda naye nk'umukozi w'Imana ni kubibona ya nicyo gihe Paulo yavuze mu rwandiko rwa mbere yandikiye Timoti sore rwa kabiri gice cya gatatu yaravuze ngo umenye yuko mu minsi y'imeruka hazaba ibihe birushya ni ibihe birushya nibyo twinjiyemo kandi tubituyemo tubyicayemo ntaho twabikwepera tubirimo kwikiranye ndakeka tuvuze ngo turi mu birushya kubihakana me mubiri wese arabyisangamo kuko ari umukene ararira umukira ararira ukomeye arataka abayobozi benshi ni inzego z'ubuyobozi izarezo zose ibihe zarabava ibihe byarabavanze yego ni ibihe birushya rero ibihe birushya ntago byataye n'abakozi b'Imana cyangwa se abatwara ubutumwa bwiza ega turi mwisi yes uyu munsi nashaka kuganira tugira ngo tuganirize ni gute umuntu ashobora gukora umurimo w'Imana kandi akaboha amahema naho ni ikibazo cyiza cyane kandi cy'ingenzi yego gukorera Imana kandi ukaboha ihema yego ni ibintu by'agaciro kandi bifite ubusobanuro bwabyo yego nuko ibintu byose byavangavanzwe iyo bitavanzwe bikagira umurongo wabyo haraberezwaga kuba mu mahema y'Imana yego bagatungwa nibyo mu rutambiro cyangwa se mu bikari by'Imana yego hakaba abandi bantu rero barushywa no kuvuga ubutumwa bwiza ariko bitababuza kuboha amahema yego rero ibintu bigendanye no kuboha ihema byaje mu gihe cya Kristo ariko mbere ya Kristo aberezwaga umurimo w'ubutambyi batungwaga nibyo mu rutambiro kuko babaga mu rusengero ese ubundi birakwiriye ubu ngubu tuvuze tubonye ubundi bibire yo yandika avant Jésus-Christ cyangwa se après Jésus-Christ yego reka tu avant Jésus-Christ babizi ko batambye yego batungwaga nibyo mu ihema ry'ibonaniro yego ese ubu ngubu birakwiriye nicyo kibazo cyacu ubu birashoboka ko byakorwa yego kuberejwa uwo murimo ariko kandi hakabaho gutekereza nibande bakwiriye kubamo yego iyo atabaye uko gutekereza bakwiriye kubamo usanga buri wese urambitsweho ibiganza akitwa umukozi w'Imana mu pastor umuvuga butumwa yego akeneye gutungwa nibyo mu rusengero ariko buriya Paulo yego ni intumwa ya Kristo yego utarabanye na 12 aza nk'umwana w'icyenda niko yavuze yego kuko yatoranijwe izindi ntumwa zaratoranijwe na Kristo watoranywa na mwuka wera yego Kristo musanga byihariye atoranywa byihariye abani ntumwa yihariye yego numugabo wakoze umurimo ukomeye kandi mu byukuri ndatekereza ko uhereye no kuri ba Matayo nabande bose batavuze ubutumwa guruta Paulo ndabihamya nange ariko Paulo hari ikintu cyiza yakoze yagisobanuye neza mu magambo yavuze mu byakozwe n'intumwa asobanura ibigendanye no gukorera Imana no kuboha amahema yakoze iki yavuze ijambo ryiza ryanshimije yavuze mu buryo bwo kwirinda kuremerera itorero kuremerera kuba umutwara kwirinda kuba umutwaro w'itorero yego nk'abakozi b'Imana ntabwo tukwiriye kuba umutwaro w'abakristo ninjya kuvuga ibintu dusobanura ibintu iyo tubaye kuvuze ngo kuremerera itorero itorero nta kindi kigize itorero naba ari mu itorero yego anariyo mpamvu usanga abakristo ibyo bagerageje gukusanya imbaraga zabo nizo ziva mu imishahara y'abakozi b'Imana yego so rero Paulo mu buryo bwo kwirinda kuremerera abitorero yego yamaraga kuvuga ubutumwa yarangiza akaboha amahema yewe yatanze n'urugero rwiza aravuga ati ndabizi ko nta muntu wahambira umunwa w'indogobe ngo idahonyora
Yego. Munzandi kwandike Timoteyo. Nta wabuza indogobe guhonyora. Nta wabuza umunwa w'indogobe guhonyora. Yego. Ntabwo wabuza n'umuvugabutumwa kurya rero. Yego. Nani yavuze ngo ukora umurimo w'ubutumwa bwiza atungwe nabwo. Atungwe nabwo. Ariko se gutungwa n'ubutumwa bwiza niki? No gutungwa n'umushahara w'itorero. Yego. Gutungwa n'ubutumwa bwiza niki? Ibi bivugiye iki? Uravuze ngo kugira ngo atareremera. Ataremerera. Bimaze kugaragara ko abantu benshi bambara umwambaro w'ivugabutumwa. Yego. Rimwe na rimwe bakora ibikorwa nakitwa ko ari ibiremerera abitorero cyangwa se bagenzi babo. Ugasanga umuntu ageze ku rwego ashyiraho ibiciro runaka. Yego. Ku rwego ashyiraho ikiguzi runaka kugira ngo akore wa murimo cyangwa se usimbure wa murimo. Yego. Impamvu nifuje ko tuganira ese ibyo bintu byari bikwiriye. Birashobora kuba bikwiriye bigendeye ku gipimo cya kimyumvire. Yego. Kuko iteka ryose mu mitekerereze y'umuntu yo hataboneka ijambo rihindura imitekerereze ya ruko atekereza. Yego. Ntekereje kubigendanye n'ubutumwa bwiza n'urugero rwiza Paulo yatanze ntibyari bikwiriye ko abavuga butumwa turemerera abo duhagarariye cyangwa se abo dushinzwe kwitaho. Yego. Twagakoze uwo murimo tukawukora neza nk'uko Kristo awudusaba kandi tukirinda kubaremerera kugira ngo tutaza kubaho umugayo. Yego. Paulo niko yasobanura aravuga ati ndabizi ko mbikwiriye. Erega byose turabyemererwa. Sure. Eh byose turabyemererwa ariko itugirira umaro si byose. Yego. Ndabizi ko mbikwiriye. Ni nko kuba mu rugo uri umugabo. Yego. Ukifuza kurya inyama buri munsi cyangwa se kurya ibirenze ibyo ushobora kwinjiza. Yego. Uko biri kose ubwiye umugore ngo ntekere inyama ntazo uhaha naho akura naho mukura uhazi. Uburemereye umuryango. Ubaye umutwaro w'umuryango. Ubaye umutwaro w'umuryango. Yego. Icyaba cyiza ni iki? Ni ukumenya ngo niki dufite. Niba se gihari gikoreshwe gite. Yego. Aba mama ndabakunda cyane. Nabanye n'ababyeyi mu buto bwanjye. Yego. Kandi hakaba ibihe by'inzara. Ibihe by'inzara mama yanyigisha isomo rikomeye. Mama yaratekaga ntarye. Cyangwa se akarya gake akarya duke. Yego. Dutuma yumva ko hari icyaramiye aramiye abana be. Yego. Kandi akagerekaho nakandi akita kuri papa. Yego. Papa akagerageza kumutegura ibyo kurya bihagije kuko buracyajya gupagasa. Akavuga ati ubwo twari ari bujye gupagasa. Yego. Reka ari we mparira ibyo kurya bihagije. Wenda abana barya ikivune cy'ikijumba. Njyewe ndya igice cy'ikijumba. Sinzi niba wumvije ako kantu. Ni kukumva. Yabikoreraga iki? Mu buryo bwo kwirinda ko abana be basabiriza. Yego. No kwirinda ko umugabo yabura imbaraga zimujyana guhaha. Yego. Ibyo bigatuma rero urugo rw'iwacu rwirinda gusabiriza. Yego. Kandi mama akarya igice cy'ikijumba atari uko kimuhagije. Yego. Ahubwo yirinda ko abana be basabiriza. Yirinda no kuremerera papa utubyara. Yego. Rero hari uburyo umuntu yakwirinda gufata cyangwa se kumva akeneye birenze kandi ntabihari. Yego. Ahubwo byaba byiza agashaka uburyo yabona igisubizo ataremereye abera b'Imana. Yego. Murakoze. Juste impamvu mvuga iki kintu nabwiye ngo kishingira ku kuba umuntu yagira nibura ikindi kintu akora mu buzima busanzwe. Kuko nubwo Pasteur Baptiste ashoboye kujya kubwiriza. Yego. N'urugero nguhaye. Ntago birakuraho reality ko nagera mu rugo. Umwana aramubaza ikaramu, aramubaza ikaye, kandi aho yiriwe n'urugero bwa bushobozi bukeya butarava mu byabi. Bizahinduka ingorane niba nagiye kubwiriza ndi kubara bitanu bari bumpe. Niba tabima. Kwari yo reality iriho. Niba tabima ubutumwa navuze nshobora kubwangiza cyangwa se ngasana uwakoreye ubusa. Nakagombye kujya kubwiriza ubutumwa bwiza ariyo ntego mfite bampa bitanu akaba ari inyongera. Singende mbara bitanu ndi buhabwe ko navuze ubutumwa. Yego. Iyo ngiye mbara bitanu ndi buhabwe ibyo bituma ngenda ari bitanu nshaka atari ubutumwa bwiza ntwaye. Ukaza no gutegura ubutumwa bujyanye na bitanu kandi ngategura ubutumwa bugendanye na bitanu nshaka.
simvuze ko bibujijwe kubikora ariko ni ngo ubutumwa bwiza Kristo yampaye yego nawe hari byo uteganywa utegerezwa gukora nubikora nk'uko umwuka w'Imana bitegeka cyangwa ijambo ry'Imana ribitegeka bizagubwa neza ariko ni bidakorwa mu buryo bukwiriye abera cyangwa ijambo ry'Imana hazabonekamo ikibazo so niyo mpamvu rero bitari bikwiye ko ivugabutumwa ryacu cyangwa se ubutumwa bwiza dutambutsa bubuganisha ku byo dukeneye ahubwo bubikiza imitima yego muri iki gihe muri no minsi ninde ukwiriye gutungwa n'ibyo mwihema ry'ibonaniro ninde se udakwiriye gutungwa nabyo bikwiriye guhabwa uwakoze inshingano ze neza good uwakoze inshingano ze neza nuwabaye mu mwanya bibonerwamo yego uwabaye mu mwanya bibonerwamo arabibona wabaye mu mwanya utari wabyo ntabyabona kubera iyihe mpamvu yego muri iyi ntama ni nziza cyangwa inka yego umushumba wita ku nka ze byanze bikunze zimuhumukamo abashumba ni bakora akazi kabo abitorero bazakora akazi kabo yego abashumba ni badakora akazi kabo abitorero ntibazakora akazi kabo kuko byanze bikunze ikiza ubibye nicyo usarura yego impamvu mvuze ayo magambo nuko ubutumwa bwiza ni igikorwa cyikora iyo wagikoze nkuko kiri yego hanyuma rero iyo wabikoze nk'umuhamagaro wumva kushishikajwe no kuvuga ubutumwa bwiza ndadufite ingero zitandukanye za Yeremiya babaye abahanuzi mu gihe cyakera hari n'igihe yahanuraga akinjira mu bibazo akinjira mu mibabaro bikagera ubwo yibuza guhanura ngo adahura n'ibibazo ariko umwuka umurimo Imana imurimo ntimwemerere guceceka bikagera ubwo umuriro wakamumagufwa agahanura atabishaka yego rero iyo ufite umuhamagaro wa Kristo ntabwo ibyo utabonye bikubuza gukorera Imana kandi ibyo utabonye ntibiba umutwaro watuma uremerera abandi aho gukora ibishoboka byose kugira ngo wubahishe Imana urinde n'ubutumwa Imana yaguhaye uri kunganiza ibi ngibi mise ntekereza ikintu mu minsi yashize twabonye impinduka zabaye rimwe mu itorero riri hano mu Rwanda rya ADEPR habamo impinduka nyinshi zigiye zitandukanye kugeza ku rwego bahagarika bamwe mu bari batwaye ubutumwa bwiza mu bijyanye n'ubushobozi bw'umushahara ni iki ni iyihe nama waha aba bantu basanga bahagaritswe kandi babonaga uburyo bw'imibereho iturutse ku cyo bakoze ese baze guhagarika ubutumwa bwiza barabigenza gute ikibazo ndi bwibaze ni kimwe nabavuga ubutumwa bwiza koko okay nago ntabwo ntabwo ribuze kunsubiza kuko nturibo ndibo ariko barabizi ko ari abavuga ubutumwa bwiza barabizi ko ari abapastori barabizi ko ari abashumba yego nibazirikane icyo Kristo yabahamagariye bazirikane guhamagarwa kwabo yego Kristo wabahamagaye afite aho abavana afite naho abajyana yego hari ibintu bimwe na rimwe bigenda bivuna abantu wenda kubera abari kubayobora bakabayobora uko badashaka yego ariko Kristo yarabiteganije ateganya ko muri uyu murimo hazabamo imibabaro yego habonekamo imvune habonekamo intambara Yakobo agiye gusobanura avuga ngo wihanganira ibyo byose nyuma yabyo azahabwa ikamba ry'ubugingo iryo Imana yasezeranije abayikunda hanyuma Yesaya we arahanura avuga ni muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo niba amaboko yabo akora imirimo y'ivugabutumwa niba yikore Imana izabatungira muri iyo mirimo niba akora umuhamagaro wabo Imana izabatungira mu muhamagaro kuko niba hari bije bari bageneye kugira ngo bahembwe itorero ryareba rikabona ko bidashoboka rigafata icyemezo ryagifashe nk'abantu kandi bafite ubumuntu babitekerejeho babyigaho babifatira imyanzuro uwo byagonze ntago byagonze Kristo ibinaniye abantu kuri Kristo biracyashoboka aho inzira zifunze ku bantu Kristo inzira ziraharuye kuko yaravuze ngo ni ngenzira ni nanjye kuri ni nanjye bugingo niba muri we harimo kuri hakaba harimo bugingo hakaba ari nawe nzira twamuyobotse kwa zaduha ibyo dukeneye yego no mu bintu yabwiye abigishwa be abigisha gusenga yego
yababwiye yabatoje muri Mateo gatandatu uhereye ku murongo wa cyane yabigishije gusenga arabwira ngo mwebwe hari ikintu mugomba kujya muzirikana ngiyewe menye ibyo mukeneye mutaransaba none se Imana iyobiye ko nta kandi kazi warufite none se ko yemeye kugahagararaho akonga ko kagutungaga none se iyobiye ko warufite ibimwe na bimwe byari bitumye umushahara kugirira umumaro ko yemeye se ko bihagarara uhita ufata ijambo Dawidi yavuze muri Zaburi ya 11 imfatiro zisenywe umukiranutsi yakora iki yasakuza se yavuze induru se yakomera se yasenga hanyuma mu kinyarwanda kiwacu iyi nzara iteye mu gihugu habaho ikintu bita kugisha kugishisha tungo iyo ubwatsi bwumye umuntu aragishisha akajya kureba aho ubwatsi buri ubwo aho ngaho rekatse kuvuga iki hari umuhungu umwe yitwa Irene n'ibyo bangwa ko ngako reka tugatinde kugishisha kumutunzi ajya gushakira intama ubwatsi yego icyangwa sinkaze ubwatsi kugira ngo zitica n'umuma cyangwa zikicwa n'inzara yego abakristo rero abakozi b'Imana niba bariraga mu murimo yego bariraga mu itorero yego niba gishishye ushoboye gucuruza curuze aha ushoboye gutwara moto ayitware ariko avuge n'ubutumwa ashira umugenzi kuri moto agenda amubwiriza ubutumwa afate niba ari ka butiki cyangwa safashe miti yu umuntu agiye guhereza miti yu amubwirize n'ubutumwa bwiza uburyo bwo kuvuga ubutumwa burahari ntabwo Yesu atewe isoni no kuvuza ubutumwa wambaye jire y'umumotari ntabwo Yesu afite ipfunwe kuri kuvuga ubutumwa wambaye jire ya MTN no icy'ingenzi no kutanga ubutumwa ntabwo ashaka ubutumwa bwambaye ikote ariko ntabwo ubutumwa bwiza ari kwambara ikote umwambaro w'ikote na Yesu ntaryo yigeze yambara ni discipline z'amatorero niba ari discipline z'amatorero tukaba turi umwanya wo kujya ku ruhimi ngo twinjire mu isomo rya homeritike ariko turi kuvuga ubutumwa ese ninjye kuvuga ubutumwa muri bisi hari n'ikintu cyiza ADEPR yakoze yaravuze ngo duhagaritse umushahara n'urugero mwagenerwaga ariko ntago tubakuye inshingano zo kuvuga ubutumwa icyo narakivuze mu biganiro nigeze nkorera handi ntabwo ikibazo ari uko umushahara wahagaze cyaba ikibazo ku mpamvu yatumye mbona uwo mushahara niba ndi nari mu kazi kubera umuhamagaro ntabwo kuba umushahara wabuze umuhamagaro uhagaze yaduhamagaye iradukoresha nk'uko yaduhamagaye na nico Paulo nahoze mvuga yakoze umurimo we kuvuga ubutumwa yaravuze ati nge mbonye biri bubabangamire ho kugira ngo mbabere umutwaro ndabohana ihema yego ntabwo ari igitangaza ko navuga ubutumwa bwiza ariko nkaba mfite atelier ya sudire yego niba narize gusudira mbizi ubundi ko ufite ibindi bintu uzi wize yego bira byagora gusa kandi bikagora umuntu utekerereje Kristo yego tureka tugire gutekereza nko kwa Kristo nitugira gutekereza nko kwa Kristo yaravuze ngo ibidashobokera abantu ku mana birashoboka hari umugabo witwa Yesaya we yarabyanditse neza aravuga ngo nge w'Uwiteka ngo ibyo nibwira kubagirira nibyiza si bibi yuzura umwuka we yararongera arandika ngo inzira zanjye ngo zisumba iz'abana yes rega ibyo nibwira bisumba cyane ibyo mwibwira yego ngo nkuko ijuru risumbiza ya ngo nikwinzira zanjye zisumbizanye ya turi kuganira urumva ko babonye inama nzima ya babonye nicyo hari n'umuntu watekezaga ati ndabigenza ne biragenda gucya igisubizo mu byo Yesu yibwira niki cyari kirimo cyane rwose twemere tuvuga ubutumwa Kristo yaduhaye yego tureke kuvuga ubundi butumwa tuvuga ubutumwa bwiza bwa Kristo yego ibindi byose Yesu azabyikorera nkuko yaduhamagaye ara hantu hamwe ejo nanyarukiye mbona uri ku kiganiro kimwe na mugenzi wanjye uri kugaragaza uburyo ukataje mu gukora umurimo w'Imana yego bijyanye no kuririmba nifuzaga ngo tunoshereho gatoya kuko umurimo ni mugari yego buri uyu murimo wa Kristo ni mugari nta nubwo abantu banazana ukora ngo bawurangize ni mugari cyane yego nabonye yuwalapa eko ja nawo rambangira rwose nago ngombangi nifuza ko aka kantu tukavugaho gatoya umuziki bimeze bite Yesu agiye kujya mu ijuru yego amaze guhura n'intumwa ze yarababwiye ngo nahawe ubutware yego mu ijuru ndetse no mwisi mwe mu kintu mbasigiye yego
nimuhaguruke mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose yego kuba bigishwa banje yego nimurangiza mubigishe kwitondera ibyo nababwiye yego dore ndi kumwe namwe kugeza kumperuka yisi yego iyo niyo mission twahawe hanyuma rero muri iyo mission twahawe tubana n'abantu batandukanye yego kandi Kristo yabadutumyeho biragoye kugira ngo nge kubwiriza abasilamu nge nakubise mikote n'impeta n'imisaraba yego kubafatisha byangora ariko nambaye ikanzu ya kisilamu yego nkigira nk'umusilamu tukagenda tugasangira yego tukanaganira bakambwira korowani yego nkababwira bibiliya yego dushobora kuganira tukagera ku ntego y'icyo nashakaga yego kuko nashatse gusa nabo kugira ngo nunguka basaba ryo yego mu minsi yashize maze igihe ntekereza kwivuga butumwa nkora yego nkora uvuga butumwa ryo kuvuga ariko numva nifite mu impano yego nange ntazi uburyo yanyinjiyemo ni impano maranye imyaka igeze muri 7 sure numva isona mu mutima wanje nkumvira sona nkavuga nti wapi ibi nibyo abapagani wano ntabwo nabikora ariko mu gihe gishize numvishe ntwikwa no kubivuga numva nshaka kuganira n'abantu bakunda injyana ya hip hop yego injyana ya hip hop ni injyana ikundwa n'abakiri bato ni injyana ikundwa n'abantu banywa itabi yego ni injyana ikundwa n'abantu basoma kuri ka kantu ka kaboro kabo ntazo ukuntu bakita ngo nibikoreye ngo ni ariko ndavuga nti aba bantu yego iyo Majidi Black bakubitiyemo yanjyana ye barafashwa yego ugasanga bagiye bari kubyina bari kunyunga kumva bibaguye neza GPR aherutse gupfa yagiye abikora nkabo ukabona afite abantu benshi bamukurikiye abakunzi yonjyana yego kandi bamara kumva ya magambo yose ababwiye bagasubira mu tabi bakajya mu biyo byabwenge yego ndibaza ntese wenda tugiye no mwisesengura ririho na ba GPR batarava muri uyu mubiri bivugwa ko nabo bakoreshaga ibiyo byabwenge yego afite amagambo afite injyana ndetse ari kwigarurira imitima y'abantu kandi akayigarura akoresheje yanjyana yego bikarangiranye ibiyo byabwenge yego ko nuzuye umwuka wera w'Imana nkaba mfite amagambo y'Imana yego kubera iki amagambo ntayinjiza muri iyo njyana umuntu akaza kuri iki njyana ya hip hop yego agafatirwamo n'ubutumwa bwiza ese uyu muntu ukunda injyana ya hip hop abonye umuntu musanga ari kugenda agenda nkaba ariko avuga ubutumwa bwiza yego aho ntibyamutera gufata umwanya wo kuganira nawe akamwigisha iby'agakiza ka Kristo yego aya niyo magambo yaranze Pawulo yageraga mu bunyamahanga agasa n'umunyamahanga kugira ngo yunguke abanyamahanga yego yageraga kuboroheje akigira uworoheje cyane kugira ngo yunguke aboroheje yego kuko biratangaje ntago wajya kuvuga ubutumwa mu cyaro cy'abakene batindahaye ngo ugende wambaye inkweto y'ibihumbi magana yego ugende wambaye costume ikabakaba mu bindi bihumbi magana mbese ugende ubyinisha imodoka y'agaciro yego ba bantu bazakumve kenshi na kenshi uzagaragara nk'uwishyize hejuru yabo ibyo uzavuga byose bazakubona kuri kwirata ubwo buhanuzi ntabwo Imana yabibwira umuntu uri i Kigali ukumva ngo Imana ikurindiye inkoko nta gaca kari gutwara imishwi yawe Imana iguhaye icyate cy'ibijumba akanda kuzura umwuka wera akanezerwa so rero niko na Kristo yavugaga ubutumwa yavugaga bigendanye n'abantu ahantu ageze na nicyo cyatumye akora ikintu gikomeye mu gihe yageraga i Yerusalemu ageze mu murwa yagendeye ku cyana cy'indogobe yego yes baragitegura basasa n'amashami y'imikindo abigendaho nk'uwinjiye mu murwa kandi ari umwami kuko yarageze mu banyamujyi ariko yabaye mu cyaro yego yagiye za Betaniya yagiye ahantu byagaragaraga ko bigoye aya hakorera umurimo kandi umurimo ukomeza kugenda neza no kufata umwanzuro uti nange ndi nafashe umwanzuro rero numva amagambo y'ubutumwa bwiza ndayafite yego kandi nshobora kujyana mu njyana ya hip hop igashobora gufasha abantu yego ni muri ubwo buryo rero abagize amatsiko yo kumva ko kantu banyarukire kuri urakenewe TV yego nibagera kuri urakenewe TV ka sample naragakoze yego kagaragaza ibyo ngiye kujyamo yego kandi singiye kurindura muriramo ubuzima bwanjye ndashaka gutanga message yego ku bantu bari bamunjana ya hip hop message imwe cyangwa ebyiri so kuvuga ngo ubuzima bwanjye mbaye umuhanzi ntabwo ndi umuhanzi yego ariko igishoboka cyose cyatuma n'uwo muntu uraho ngaho
yakwakira ubutumwa bwiza ndagikora. Wigeze utekereza ku mbagamizi uzahuriramo nazo? Imbogamizi nazitekerejeho umwanya muri nta nizo zatumye imyaka igera muri 7 igiye gushira ntarashobora kubikora. Yego. Icyambere. Hari ukuntu abantu banze. Yego. Hari nyifata abantu banziho. Mpagaze imbere y'ibiterane binini. Mpagaze ku mateleviziyo atandukanye. Mpagaze kuri YouTube. Yego. Umuntu urabona ndi kugenda ndi kurapa arambona nk'uwaguye. Yego. Arambona nk'uwabaye wisi. Arambona nk'uwafashwe n'ibyisi. Yego. Ariko siyo ntego mfite. Intego mfite nuko na wawunduraho ngaho. Avaye. Yakira ubutumwa bwiza. Murakoze cyane. Yego. Natwe turagushimiye. Umuntu umwegeze kubaza Theo aramubwira ngo aho kuririmba mu giterane no kuririmba mu kabari wahitamo hehe? Aravanga byaba byiza ndirimbye mu kabari kuko abo mu giterane donko cyabene wacu bo bazi ukuri ku ijambo ry'Imana. Ariko bo mukabari ntago bakuzi. Yesu Kristo yatanze igisubizo cyiza mbere y'ibyo, mbere yuko turengaho ngaho. Yego. Yaravuze ngo abarwayi nibo bakeneye umuvuzi. Yego. Ntabwo abazima ariyo bakeneye muganga. Rero bari abantu hari ukuntu umuntu yabasanga, reka nkubwire. Hari ubundi buryo bwo kuvuga butumwa bwiza ku bantu barwaye. Yego. Kujya kubwiriza abantu barwaye bashonje. Ubabwiriza witwaje ibiryo. Yego. Ndagira ngo munyumve neza. Iyo ugiye gufata kugarura imitima y'abantu bashonje, ujyana ibiryo. Iyo ugiye kugarura imitima y'abantu bambaye ubusa, ujyana imyambaro. Nushobora kubahindura utabahaye ibigendanye n'ibyo bakeneye. Aka kantu abavuga butumwa bwiza bakumve neza bakanoteho. Kujya kubwiriza umuntu wambaye ubusa. Manza umushyira umwambaro yambare yambika ubwambure bwe. Namara kwambika ubwambure bwe umubwire ko Yesu amukunda, anariyo mpamvu yamutekerejeho amuzanira wowe, umuzanira uwo mwambaro. Icyambere umuzaniye umwambaro ntiwamubyaye. Yego. Umuzaniye ibyo kurya ntiwamubyaye. N'umwigisha urukundo rw'Imana n'imbabazi z'Imana, umuzaniye igituma akunda iyo mana, nta gituma atagutega amatwi. Ariko usura umubwira ngo nasenga Imana irakiziragabura yariye suko. Uramubwira ngo Imana ijye yambika se yambaye. Hari abadayimoni batirukanwa n'amasengesho. Yego. Abadayimoni b'inzara birukanwa n'ibiryo. Abadayimoni bo kwambara ubusa birukanwa n'imyenda. Yego. Rero umuntu ufite kunywa ibiyobyabwenge akeneye umuntu umusanga muri yataraye. Yego. Muri bya bindakunda. Yego. Umushyire ibyo akeneye, unyuze mu nzira y'ibyo akunda, kandi uzamwunguka ugere ku ntego ya Kristo. Yego. Ubundi umuntu mutegera mu cyabamo. Yego. Kandi umuntu asa n'icyakora cyane. Niko kuri kandi ya leka tugane ku musozo. Yego. Ariko ntago nasoza ntakubajije iki kibazo ku bintu tuganiriye, ku muntu uguteza amatwi, ni iyihe nama wamugira? Inama nayitanga bitewe n'icyo akeneye. Yego. Ariko wenda ku bantu bari kwibaza ku bintu nagiyemo, bashobora kumva ko ntasenze Imana, bumva ko nagiye mu isi, bumva ko naguye, niba nyitega imbere gatoya. Yego. Ntabwo naguye. Umunsi umwe mu bintu byababaje abafarisayo nuko babonye Yesu yinjiye kwa Zakayo ari gusangira n'umuntu wabambuye. Ari gusangira n'umuntu wari igisambo. Yego. Ari gusangira, baravuga ati uyu mugabo winjira mu bakoresha b'ikoro n'abanyabyaha ntabwo ari seriye mu bintu Yesu yazize, abiziza kandi azira abafarisayo bari bitwaje amategeko. Nuko yakoraga ibintu biri different n'ibyo batekereza. Ntabwo ubutumwa bwiza rero buzagenda muri mu murongo abantu bashakamo. Kuko twumvikana ufite ibitekerezo byawe, mfite ibyanjye, kandi Yesu agendera mu bitekerezo byacu agakiza benshi. Niyo mpamvu urutoki rw'agahera rutakwirata ku gutwi. Yego. Agatoki gafite icyo gakora, gakurugutura mu gutwi. Yego. Ariko n'ugutwi naho ugatega amatwi kukumva byinshi urutoki rutakora. Yego. Urutoki rufite akamaro karwo, n'ugutwi gufite akamaro karwo. Yego. Kako. Kandi byose byubatse umubiri. Yego. Ubu rero niba ninjiye muri iyo njyana ya hip hop, ntabwo ntutekereze ko naguye kuko utayijyamo. Niba nshobora kwifata nk'umuraperi nanjye nkarapa, ntutekereze ko ari abadayimoni bamfashe cyangwa nanwe ari swingi za zindi muvuga. Oya. Umwuka wera dufite atuma tubyina mu rusengero icyuya kikaturenga tutasinze. Yego. None se ubundi abarokore ko birwa babyina mu rusengero bakahamiriza icyuya kikabarenga, uzareba ukuntu abantu basirimba icyuya kikabarenga. Hari swingi baba bariho? Nizihe swingi baba banyoye?
ariko impamvu z'umunezero wagakiza nibihimbano by'umwuka barimo muri uwo mwanya bitera umuntu guhimbaza kumva ko ari guhimbaza Imana ni kubera iki ntarapa nkumba ndi kuramya Imana nkabivuga neza kandi nkabigenda iyo njyana nkayigenda kandi bigakiza umuntu duhindura imitekerereze kuko by the way ntago nzatekereza nkawe nta nubwo nzakora nko kutekereza nzakora kugira kandi nta nubwo nzaguvuga ubutumwa mu njyana ushaka kuko Kristo yaduhamagariye bitandukanye niyo mpamvu Yohana aza kuvuga ubutumwa hari nyifato yaje yego yamaze igihe atunzwe namukiye amahura yego aba mu butayi kugeza igihe yerekanwe mu Bayisiraeli aza atarya tanwa kuko ntiyaryaga mu bantu yego baravuga ngo afite daimoni Yesu rero aza asangira n'abantu aje asangira n'abantu baravuga ngo numunyenda nini n'icyura cy'umwinzoga yego abo byavuzwe n'abafarisayo yego rero niba baratangaye Yesu bakamufata ari gusangira n'abatware babisi kava ngo n'umutware wabereze buri ntabwo Jean Baptiste akunuka ko naguye no kumva ko nagize ibibazo ishyano ryaguye ari igitangaza yego gusa icyo ndiho ndakora ndibaza Yesu arambona ate yego nyeneye ko Yesu ambona kuruta uko wambona yego murakoze cyane Imana ibampere umugisha hanyuma rero bagize amatsiko yo kubyumva abanyarukire kuri urakenewe TV amagambo atangira cyangwa se umusogongero wa w'impano ya hip hop cyangwa se w'injyana ya hip hop n'uburaperi nayitangiriye aho ngaho gusa bitonde niba bitwara uko babibonye kuko ibinoza biraje yego murakoze cyane ya mu gusoza mu rugendo rw'ubuzima umaze kuri isi ni iri somo ry'ubuzima wabonye isomo ry'ubuzima nabonye nuko nabonye ko urwego rwarero rwose uhura nibikubabaza yego kandi ikintu nabonye cy'ingenzi nsanga kwihanganira ibyo uri kunyuramo yego bishobora kugufasha kugera ku cyutekereza iyo utihangana ibyo uri kunyuramo bikubuza kugera ku cyitekereza yego kuko nta masengesho nta maranga mutima nta bwenge nta nubuhanga bushobora gukuraho ibihe wanyuzemo yego ahubwo ibyo wanyuzemo bishobora guhindura igihe kizaza yego ndasubiramo yego nta masengesho nta bwenge nta maranga mutima nta buhanga bwahindura ibihe wanyuzemo yego ahubwo ibyo wanyuzemo bihindura hazaza hawe iyo uganira n'abanyabwenge unguka ubwenge bwishi reka mfate umwanya mbashimire murakoze cyane uyu mugabo we rwose neka mbwe ngo nakagaruka bura nkunda umuntu ubitse ibintu byinshi murakoze cyane banimba nifuza kuganira nawe kuko umwanditsi w'imigani yaranditse ngo yuganira n'abanyabwenge ngo kubwenge byinshi Imana ibaho umugisha rero turabashimiye reka nshimire n'abantu bari badukurikiranye yababwiye aho mugomba kumusanga yego mu bikore uyu munsi nirinze no kumubwira ngo turapire tuzarapota ushaka kumva hip hop ye agane kuri YouTube channel yiwe yego turabashimiye ibigano byacu nakagaruka turabakunda shalom murakoze cyane arwakenera kumbaza kubigendanye n'iyi njyana yego akumva akeneye kumbaza ibirenze ibyo ngibyo ahubwo nkaba nabwira numva ashaka kushyikira kugira ngo ibitekerezo byanjye bijye hagaragara yego iyi ndirimbo nyishyire hanze irateguye simwe n'eshatu nanditse indirimbo eshatu kandi nshaka zisohoka yego kandi ndabizi ko nugira mu ruhare uzamfashije kuvuga ubutumwa bwiza yego ibiravuga ngo abajyana n'abandi gutabara abari no bazagabana umugisha w'Imana wanyandikira ku nimero yanjye igendanwa cyangwa se ukanyuza n'inkunga yawe yego tugakora umurimo w'Imana yego ngo nakamenyetso ko guteranya 250 yego 788 6367 7 amazina ni Nzakunimana Jean Baptiste ndakatashe mu rugendo rw'ivugabutumwa mu mahwa mu nzitane nzahatana ntajwi na rimwe ry'umuntu rizambuza gukora icyumwuka ntegeka gukora yego murakoze cyane Imana iguhe umugisha shalom shalom